Yesu, ndagukunze rwose, ndakwihaye. Ingeso mbi zose nzanze uko zingana, ni wowe mukiza wanje mwiza, nguyoboke, ntabwo nigeze kugukunda nk'ubu ngubu. Ndagukunze kuko wabanje kunkunda, waranyiguriye unkirizi Karvari, ngukundiye ikamba ry'amahwa wambikiwe, ntabwo nigeze kugukunda nk'ubu ngubu. Mbere y'ubu ngukunda nzageza gupfa, nzaja ngusingiza iteka ngihumeka, naho urupfu ruzanyegurira nzavuga ndi ntabwo nigeze kugukunda nk'ubu ngubu. Ubwo nzagera aho waduteguriye, nzaja mbaguhamiriza iteka, nzaguhimbaza nambaye ikamba ritunganye, ntabwo nigeze kugukunda.